Muraho neza mwese nshuti za Duhugurane? Nk'uko musanzwe mubizi, uru ni urubuga rubagezaho inama ku buzima dusanzwe tubamo buri munsi, uburezi ndetse n'ubukungu. Muri kumwe na Ntakirutimana Alexandre. Niba utarakanda subscribe, ihutire kubikora kugira ngo uzajye uba mu ba mbere babona ibiganiro byacu bishya. Uyu munsi turabagezaho igice cya kabiri cy'insigamugani yitwa "Yigize Inshinzi". Muribuka ko igice cya mbere twagisoreje aho abagore babiri b'inshuti, umwe yabazaga mugenzi we kujya kumwereka umugabo wamuteye inda, dore ko abagabo bose bari barashize mu gihugu. Undi yarabimwemereye, ariko amubwira ko naza kumubona azaryumaho. Tubahaye ikaze rero mu gice cyacu cya kabiri. Reka dukomeze. Bajyana mu rugo. Bahageze ati: "Jya mu nzu maze usuhuze ugira uti: 'Uraho Gashyende?'" Umugore yihina mu nzu arasuhuza. Gashyende yumva ijwi atari irya bene urugo basanganywe. Araryama, ariyorosa, aranuma. Wa mugore arakutiriza, arongera ati: "Uraho Gashyende, unyihorera kandi urimo?" Undi noneho ati: "Uraho nawe?" Umugore asatira uburiri, yicara ku rwuririro, aramubaza ati: "Ni wowe Gashyende?" Undi ati: "Ni njye." Umugore ati: "Nubwo uri Gashyende, ariko izina si ryo muntu." Gashyende ati: "Ryabaye muntu." Umugore ati: "Wabaye Gashyende ntiwanshyenze?" Gashyende ati: "Ibyo nabyo." Aramukurura, aramwiyegereza, aramushyenda, aramunezeza. Birangiye, nyamugore asohokana ibinezaneza, abwira mugenzi we ati: "Nuko nyagucwa uramfunguriye." Undi ati: "Ujye umara iminsi unyaruke uze ngufungurire." Nuko umugore ataha anezerewe, akajya amara iminsi agasubirayo, Gashyende akamushyenda, igwebwe rikaba iryo. Bidatinze nawe arasama. Inda y'uwa mbere iba imaze kuba nkuru. Inkuru irakora, iranikwira mu bandi bagore, igera n'ibwamikazi. Bati: "Nyiranaka na nyirakanaka bafite inda z'imvutsi." Gishegabo ngo abyumve arashega, atumiza abo bagore bombi. Ati: "Nimumbwire uwabateye inda." Bati: "Ntitumuzi, twabonye dutwite gusa." Bati: "Mbese ariko ko mutubaza ubusa, hari umugabo muzi wahonotse mu gihugu mu?" Bati: "Nta mugabo, ni ishyano twabonye ritugwira gusa." Gishega abwira inshinzi ati: "Noneho ubwo wumva ari ishyano ryabagwiriye, nimubabohe." Inshinzi zibaterera ku ngoyi. Imaze kubarembya bava ku izima. Bati: "Nimutworohereze tubabwire." Boroshya ingoyi. Abagore bati: "Dufite umugabo witwa Gashyende." Gishega barisamira hejuru, abwira inshinzi ati: "Nimuhurure muhutere munzanira ku Gashyende." Nuko umugaba wazo, ari we Nyiragashibura, azirangaza imbere no kwa Gashyende. Bagezeyo arazibwira ati: "Nimugume hanze, ndamwikuriramo njyenyine." Yihina mu nzu, amusanga ku buriri, amwirohaho, araryama. Gashyende ntiyirirwa abaza, aramushyendagura. Nyiragashibura amaze kunyurwa asohokana ibinezaneza, abwira inshinzi ati: "Burije, nimucumbike, tuzamujyana ejo." Inshinzi ziracumbika, Nyiragashibura yiraranira na Gashyende, bararikesha. Bukeye baramushorera no kwa Gishegabo. Akimukubita amaso asuma amusanganira, amusingira ukuboko, amujyana ku gisasiro cye, bibera iyo rubimbwike. Ba bagore rero barasezererwa, barataha. Umugabo wabo asigaranwa n'umwamikazi. Ubwo inkuru ikwira mu gihugu ngo. Ibwami habonetse umugabo. Abagore babyumvise barashikanayo, bageze ku karubanda barasakabaka bati: "Nimutwereke umugabo wabonetse ino." Gishegabo yigira inshege ashegera kumwiharira, arasohoka ajya kubamagana ati: "Bagore, nimwijuke, umugabo wabonetse ino ni uw'umwami, si uw'uwenze wese." Abagore induru barayidehera bati: "Turamushaka byanze bikunze, nimumuduhe natwe adufungurire." Rumaze kubura gica, Gishega bategeka inshinzi ati: "Abagumya gutera isahinda mubahinde, nibanga mubabohe." Ushyizeyo akarimi bagafata bakaboha. Ariko abasigaye ntibabikangwa, urusaku bakarurusha isandi bati: "Nimumutwereke ibishya binoge." Gishega wabonye ko ibintu bigiye gucika, asohokana agashyende amushyira ku karubanda, arangurura ijwi ati: "Bagore, dore umugabo wabonetse mu gihugu nguyu, nimumurebe, ariko si uwenze wese." Abagore baza nk'iy'agatera, baramuhobera, baramusomagura, baramuterura, baramwerereza bati: "Kaze neza uje mu bawe mugabo muzima." Gishega ababibonye atyo biramurakaza, ategeka inshinzi kumubambura ku mbaraga. Ziramubambura, zirabirukana, zirabatatanya, zirababahashya, barataha. Bataha ariko badatashye, bagenda baritsira ngo: "Natwe ibwami bagomba kudufungurira." Gishega wamaze guca iteka yisubiriza agashyende mu nzu, bicaranira ku rwuriro rw'igisasiro, ategeka inshinzi kurarira zitirarije, kugira ngo hato abagore batavaho bagangura urugo bakamusahura. Burira, abararira barararira, ingoma nazo zirabikira, umwamikazi yiryamanira n'agashyende umudendezo. Bukeye nabwo birirwanwa iyo. Abagore nabo uko bakagiye batagiye, bazindukira aho barasakabaka bati: "Natwe nimureke Gashyende dufungurire." Bigeze aho akaryana mu mpuzu no mu ihururu karanga. Inshinzi nazo zirakera ziti: "Gishega baraducura umugabo." Zijya inama yo kumwica ngo zibone ubusaranganya Gashyende. Nuko zimaze kuyinoza, ziroha mu nzu, zitera ku gisasiro, zifata Gishegabo ziramwica, kuko yigize ishege agashegera kwiharira Agashyende. Zimaze kumwivugana, umutware wazo Nyiragashibura abanza kuryamana n'Agashyende, ariko we ntiyamwiharira, akajya abwira umukobwa umwe mu nshinzi bakaryamana, akamushyenda. Babana batyo, bigeze aho inshinzi zijya inama yo kumwimika, ziti: "Nta mwami w'umugore kandi harabonetse umugabo." Ingoma zishyira ku nama, zihamagara abagore bose, barakubita karubanda karasendera, bimika Agashyende ubwo. Iry'ubwami bamwita Magirirane, nawe Nyiragashibura arakomeza mu mugaba w'ishinzi, kandi ari nawe mwamikazi Mukamagirirane Gashyende. Gusa we arya ari menge, ntiyamwiharira nka Gishegabo, agakundira n'abandi bakamusanga akabacubiriza akaryana mu ihururu. Biba bityo, iminsi irahita indi irataha, Gashyende ashyenda abagore n'abakobwa bari mu kigero cyabyo. Bigira bitya, abantu bongera kororoka, babyara ibitsina byombi. Abakobwa bose barakunda babona abagabo, abahungu bagira abagore babo, n'umwami Magirirane abona ingabo nyangabo. Kuva ubwo ibintu biba ko Magirirane, umugore akagirwa n'umugabo, umugabo akanezwa n'umugore, umwami akizihizwa n'ingabo. Si jye wahera, hahera ingoma ngore ya Gishegabo n'inshinzi ze. Ngayo nguko, naha dusoreje insigamugani yacu yigize inshinzi. Ndizera ko ari igice cya mbere ndetse n'icya kabiri musobanukiwe inkomoko yayo, aho yakomotse ndetse n'abo yakomotseho. Mu kindi gice tuzaza dusesengura neza. Imvugo, amateka arangwa muri iyi nsigamugani kugira ngo ducengerwe n'amateka yabaye iwacu i Rwanda, ari nako dusigasira umuco wacu utazacika cyangwa se ukavaho ibicu. Murakoze rero, murakarama. Mwari kumwe na Ntakirutimana Alexandre.